uva aho uri wagatafari shyira imbunda hasi nonaha gake ashyira hasi baramufashe na FBI iri kuzana Barros. What the hell are you doing? Urakora icyano. The people who ordered you. Abantu bagutegetse ngo unyice. Know who they are? Uza baribo. Ntago mbazi. I killed you because if I had I wouldn't. Yabaga narakwishe mbere buno se kwandi bibazo. Mwana wanjye uzari. Since the day you arrived. Icyo nzi cyo nuko bambwiye ngo ngiye gucunga batangiye kugucunga kuva umunsi wa mbere winjirira Madrid winjirira muri gereza. Supposed to keep an eye on you. Je bamaye akazi ko kugucunga. Babysit a child killer. Nahindutse nkaho mbaye umuyaya wo gucunga umuntu ngo wishe umwana we muri gereza. Uno musiriviye niyo mugamba atangiye kumubwira ati ngiye ntago rwose nzi ibintu byinshi kuri weho ati cyo nzi cyo nuko umunsi wa mbere winjira muri gereza uje gufungwa bahise bamakaze ngo ngiye gucunga amanywa n'ijoro. And your goddamn sister-in-law shows up. Shira mu kazi kawe kirangije kiza kugusura muri gereza kizanye ifoto bahita bambwira ngo noneho nkwice. I am just doing what they're telling me. Bamenye ko umwana wanjye none amenye ko ari muzima. Dude, how do you contact them? None se ubahamagara ute? Nkoresha karaga telefone yo mvugana n'abo bantu. Uyu nawe ntaga bazi. Ntaga telefone tumwe duto tudakururwa. I can't. Bahamagara sinshobora. My family. Mfite kurinda famiye yanjye. Please. Listen, ufite kubikora. You could help wamfasha my son. kubona umwana wanjye. You have no idea the reach these people have. Bano bantu we ntago bazi. Barros. Nta nubwo wakabaye wajana bano bantu naho batagera. Urebe. Yumvishe isasu. Yumvishe isasu. Hey! Yumvishe isasu. Haranze yumvishe isasu ajya kureba. Urabona abandi bakobwa ko bagira umutima. Yumva isasu ahantu rivugiye akajya kureba ati baba barashe inshuti yanjye. W'Ikigali ubu yajyayo. Yaje no kureba. Ageze anasanga upfuye ni Officer Wilson. David wishe umuntu. David nani mbunda afite mu ntoki. Arirashe umugabo ariyahuye. Make a left right here. Umva kati ibumoso ni hariya abashinzwe umutekano barahageze.